rwego rwo kubaka ubucamanza bw'umwuga kuko ku isi turimo yihuta bityo n'ibibazo ababuranyi bageza ku nkiko bikagenda birushaho guhindura isura no gukomera. Abacamanza n'abakozi b'inkiko bakomeje guhugurwa the continuing legal education, ndetse bamwe muri bo bahawe amasomo yihariye specialized legal program atanzwe n'ikigo cy'igihugu gihugura cya Institute of Legal Practice and Development, hagamijwe nanone gukomeza kwimakaza imikorere myiza n'amahame remezo agenga imitangire y'ubutabera buboneye. Aha kandi byagarutsweho n'abambanjirije bafashe ijambo. Urakoze nyakubahwa Minisitiri w'Ubutabera akaba n'intumwa nkuru ya leta, nyakubahwa Visi Perezida w'Urukiko rw'Ikirenga, nyakubahwa Minisitiri w'Ubutabera n'intumwa ukaba n'intumwa nkuru ya leta, banyakubahwa Chief Justice Emeritus Honorable Professor Sam Rugege na Honorable Cyanzayire Aloysia, banyakubahwa bacamanza mwese, cyane cyane abacamanza mu rukiko rw'ikirenga n'abacamanza mu nkiko z'ubujurire mu rukiko rw'ubujurire, banyakubahwa abayobozi b'inzego zitandukanye ziri mu runana rw'ubutabera. Aha ndanavuga na Perezida w'urugaga rw'abavoka, banyakubahwa muhagarariye ibihugu byanyu n'imiryango mpuzamahanga mu Rwanda n'abahagarariye imiryango yigenga, abacamanza bose, abashinjacyaha n'abagenzacyaha, abavoka n'intumwa za leta mwitabiriye uyu muhango, ari abadukurikirana nabo bakurishije ikoranabuhanga, batumirwa bahire, nagira ngo mbaramutse mu izina ry'inama nkuru y'ubucamanza no mu izina ry'abacamanza mu nkiko zose mu Rwanda n'abandi bakozi b'inkiko muri rusange, no mu izina ryanjye bwite. Ndagira ngo mbashimire mwese abari hano nk'uko nabivuze n'abadukurikirana ku mirongo bakurikije ikoranabuhanga, kuba mwifatanyije n'urwego rw'ubucamanza muri uyu muhango ngarukamwaka wo gutangiza umwaka w'ubucamanza. Nk'uko biteganywa n'itegeko nshinga babitwibukije, ubutegetsi bw'ubucamanza nibwo murinzi w'uburenganzira n'ubwisanzure bwa muntu binyuze nyine mu byemezo inkiko zifata. Mu gushyira mu bikorwa izo nshingano zikomeye kandi hakurikije icyemezo cyarwo cyo gutanga ubutabera bunoze kandi bwihuse, urwego rw'ubucamanza bufite inshingano yo gutangariza abanyarwanda ibyo rwagezeho buri mwaka, bigakorwa mu gihe cyo gutangiza umwaka w'ubucamanza. Umusaruro w'urwego rw'ubucamanza ugaragarira muri raporo y'umwaka w'ubucamanza ya 2022-2023 yubakiye ku nzego eshanu. Nagira ngo nzibutse: kunoza inzira urubanza rucamo hagamijwe gutanga ubutabera bunoze kandi mu gihe gikwiye. Cya kabiri, kunoza serivisi zitangwa n'inkiko binyuze mu kongera imbaraga mu gukoresha ikoranabuhanga rya ICMS n'irindi koranabuhanga rikoreshwa gushakira inkiko aho zikorera hakwiye binyuze mu gushaka inyubako n'ibikoresho bikwiye. Kunoza imicungire y'abakozi hibandwa guteza imbere ubunyamwuga, ubunyangamugayo n'ubunararibonye bwihariye hakurikije ubwoko bw'imanza.
no kongera imbaraga mu kumenyekanisha ibikorwa by'inkiko hagamije kuzamura icyizere zigirirwa n'abazigana no gukorana n'abafatanyabikorwa. Mu rwego rwo gutanga ubutabera bwihuse hashyizwe imbaraga mu kurwanya ibirarane. Ibyo byatumye imanza zaciwe muri uyu mwaka ziyongeraho imanza 8,000 ugereranyije n'umwaka ushize w'ubucamanza. Ku bijyanye n'ubudakemwa bw'imanza, imanza zahinduwe mu bujurire muri uyu mwaka ziri ku kigero cya 6%, naho imanza zabonetsemo akarengane zingana na 1% by'imanza zasuzumwe mu rwego rwa nyuma mu zari zasabiwe gusubirwamo ku mpamvu z'akarengane. Muri urwo rwego kandi rwo gutanga ubutabera buboneye, hakomeje gahunda yo kumenyekanisha ibyemezo by'inkiko zo hejuru. Aha ndavuga urukiko rw'ikirenga n'urukiko rw'ubujurire cyane cyane. Ibyo byemezo bitanga imirongo ku biburanwa bitandukanye kugira ngo ibyo byemezo byifashishwe mu icirwa ry'imanza, nako iyo mirongo yifashishwe mu icirwa ry'imanza. Ibyo rero bikaba byihutisha imanza, ariko binatuma n'ibirego bimwe bikwiye gukumirwa kuko abantu baba bazi imirongo yatanzwe aho kugira ngo babizane mu nkiko kandi bazi neza ibyemezo byafatiweho. Muri uyu mwaka w'ubucamanza kandi hongerewe ingufu mu kwimakaza umuco wo gukemura amakimbirane binyuze mu bwumvikane. Aha ari Minisitiri w'Ubutabera akaba n'intumwa nkuru ya leta, ari n'abandi bafashe ijambo nka umushinjacyaha mukuru na perezida w'urugaga rw'abavoka babigarutseho. Ibi byo gutuma abanyarwanda dushishikarizwa umuco wo gukemura amakimbirane binyuze mu bwumvikane binagaragarira no muri gahunda leta yafashe yo gushyiraho politike yo gukemura amakimbirane nyine binyuze bitabaye ngombwa kujya mu nkiko, ahubwo hakurikijwe ubuhuza. Aha ndagira ngo mfate n'umwanya wo gushimira Chief Justice Emeritus Professor Sam Rugege ku murimo mwiza badufashamo na komite akuriye komite ngishwanama idufasha kugira ngo mu nkiko cyane cyane ku manza ziba zarigewe inkiko, ariko no muri rusange abantu bashishikarizwe gukemura ibibazo amakimbirane hakoreshejwe ubuhuza. Hari imanza nyinshi, ntabwo nsubira muri statistique z'imanza zarangirije mu buhuza, ariko nanone ndanagaruka naho kuri kiriya umushinjacyaha mukuru yavuze cyerekeranye no kumvikana kurebana no kwemera icyaha. Nabyo biragenda bitanga umusaruro ugaragara. Nkaba numva mu bufatanye dufitanye n'izindi nzego zose ziri mu runana rw'ubutabera, ari ibyerekeranye n'ubuhuza, ari n'ibyerekeranye n'ibi bya plea bargaining, kumvikana kurebana no kwemera icyaha, tuzakomeza kubiteza imbere. Mu rwego nanone mu byakomeza kwishimirwa harimo gutangira gukoresha ikoranabuhanga rifasha inkiko kwita ku musaruro wazo, Judicial Performance Management System. Abakozi bose bakaba barahuguwe mu mikoreshereze yaryo, rikaba ryunganira nk'uko tubizi cyangwa nabibasobanurira, mukaba ryunganira ICMS, this Integrated Electronic Case Management System dusanzwe dukoresha, ariko nk'uko tubizi nayo iri mu kuvugururwa. Nkaba nshimira abari mu kugira uruhare mu kuvugurura ICMS. Minisiteri y'Ubutabera ikaba iri ku isonga muri iryo vugururwa. Iryo koranabuhanga rero rikaba zizakomeza kudufasha cyane cyane mu gutanga ubutabera, guca imanza abantu batagombye kuza mu nkiko, virtual hearing, kuko iryo koranabuhanga ririmo kuvugururwa ku buryo bazongeramo ibizatuma nyine dukomeza gushimangira biriya byo guca imanza zimwe na zimwe hatabaye ngombwa yuko ababuranyi baza mu nkiko. Ku byagezweho kandi harimo kongera ibikorwa remezo, nubwo twese tuzi yuko bidahagije.
mu rwego rwo kubaka ubucamanza bw'umwuga, kuko ku isi turimo yihuta, bityo n'ibibazo ababuranyi bageza ku nkiko bikagenda birushaho guhindura isura no gukomera. Abacamanza n'abakozi b'inkiko bakomeje guhugurwa, the continuing legal education, ndetse bamwe muri bo bahawe amasomo yihariye, specialized legal program, atanzwe n'ikigo cy'igihugu gihugura cya Institute of Legal Practice and Development, hagamijwe nanone gukomeza kwimakaza imikorere myiza n'amahame remezo agenga imitangire y'ubutabera buboneye. Aha kandi byagarutsweho n'abambanjirije bafashe ijambo, binyujijwe muri komite ishinzwe kurwanya ruswa n'ibyaha bimeze nkayo mu nkiko no mu bufatanye nyine n'izindi nzego ziri mu runana rw'ubutabera. Urwego rw'ubucamanza rukomeje gushyira mu bikorwa ingamba zo kuyirwanya, kandi intambwe igenda iterwa muri urwo rwego irashimishije, uretse ko nyine ni uguhozaho, kubera yuko nk'uko dukunda kubivuga byaba ari agahomamunwa kubona twebwe dushinzwe kubahiriza nk'uko nabivuze no kurinda uburenganzira bw'abantu ari twebwe tubaye ku isonga cyangwa tubonetsemo ibigwari bituma ubwo burenganzira butubahirizwa kubera indonke yabo bwite. Iyo ndonke itemewe, tugomba gukora ibikorwa byose ibishoboka byose kugira ngo turwanye ruswa mu nzego z'ubutabera zose, kandi iyo nzira izakomeza. Ku rwego mpuzamahanga, urwego rw'ubucamanza rufitanye amasezerano y'ubufatanye n'izindi nzego z'ubucamanza zo mu bindi bihugu, rwohereza mu ngendo shuri abacamanza n'abandi bakozi b'inkiko mu bihugu bitandukanye, rwakira abacamanza n'abandi bakozi b'inkiko b'izindi nzego z'ubucamanza, rwanateguye kandi rugira uruhare mu migendekere myiza y'inama y'abacamanza bo mu bihugu bya Afurika y'Uburasirazuba, the East African Magistrate and Judges Association Conference, yabaye mu Gushyingo 2022. Twatangiye kandi kwitegura inama y'abacamanza bo muri Commonwealth, the Commonwealth Magistrates and Judges Association Conference, izaba umwaka utaha wa 2024. Ibi byose navuze ndetse n'ibyo ntashoboye kurondora nibyo bituma urwego rw'ubucamanza rukomeza gutera imbere, rukagira uruhare rufatika muri gahunda ndende y'igihugu cyacu. Ahangaha Minisitiri w'Ubutabera akaba ari intumwa nkuru ya leta yatanze za statistiques zifatika muri urwo rwego. Urwego rw'ubutabera rero narwo rugira uruhare rufatika muri gahunda ndende y'igihugu cyacu yo kubaka igihugu kigendera ku mategeko. Intambwe imaze guterwa nk'uko nyine yibukijwe irashimishije, ikagaragarira mu bipimo bitandukanye. Ntabwo nifuza kubisubiramo, Minisitiri w'Ubutabera yabivuze neza, aho World Justice Project yatanze ishusho y'uko ibona ubutabera mu Rwanda, cyane cyane bikurikije biriya byo kuba igihugu kigendera ku mategeko. Nubwo hari byinshi byagezweho, hari n'ibindi bitandukanye bikizitira urwego rw'ubucamanza bikwiye kwitabwaho kugira ngo rushobore gutanga ubutabera abaturarwanda bifuza. Aha nagira ngo nshimire nanone mu rwego rw'ubufatanye Perezida w'urugaga rw'abavoka, kuko hari ibibazo byinshi yaseruye ariko natwe bituraje inshinga, ariko ni ikintu kigaragaza yuko dukorera mu runana koko rw'ubutabera, kubera yuko intero yateye umushinjacyaha mukuru yayikirije n'uwo dutuma kuri guverinoma. Minisitiri w'Ubutabera nawe yabivuze ku buryo butomoye. Nkaba rero ntashidikanya yuko izi nzitizi nyinshi dufite, cyane cyane ibibazo byugarije urwego rw'ubucamanza, harimo nyine nk'uko byavuzwe imanza nyinshi zinjira mu nkiko,
ari ku kigero kiri hejuru y'imanza zicibwa, ibyo bigakurura ibirarane, bikanajyana nanone n'abakozi badahagije dufite, umubare w'abakozi dufite utajyanye n'izo manza. Ariko ikirushijeho gutera impungenge, ahangaha nagira ngo rwose ntume Minisitiri w'Ubutabera akaba n'intumwa nkuru ya guverinoma, dutewe impungenge ikomeye yuko n'uwo mubare mutoya w'abo bacamanza n'abakozi b'inkiko umwaka ku wundi ugenda ugabanuka kubera isezera rya hato na hato ry'abacamanza n'abakozi b'inkiko, cyane cyane abacamanza bo mu nkiko z'ibanze, abacamanza bo mu nkiko zisumbuye, n'abacamanza bo mu nkiko z'ubucuruzi. Hari kandi n'ikibazo cy'inkiko zidafite aho gukorera hatunganye, ndetse zimwe na zimwe zirimo yewe n'inkiko zo hejuru nk'urukiko rw'ikirenga n'urukiko rw'ubujurire zikaba zikodesherezwa aho zikorera ku biciro biri hejuru cyane, bituma ubwo buryo bwo gukodesha bigaragara ko atari bwo bukwiye ugereranyije n'uburyo bundi bwakoreshwa mu kubakira izo nkiko inzu zo gukoreramo. Inkiko nyinshi kandi ntizifite ibikoresho bihagije, n'ibihari akenshi iyo mugeze mu nkiko cyangwa munabibona no muri itangazamakuru, cyane cyane iyo bafashe amafoto, bigaragara ko bishaje cyane. Nk'uko nabivuze ngitangirira ijambo, ubutegetsi bw'ubucamanza bufite inshingano yo kuba umurinzi w'uburenganzira n'ubwisanzure bwa muntu. Izi ni inshingano zikomeye mu buzima bw'igihugu n'abagituye, kandi kuzishakira kuzirangiza neza, kurangiza izo nshingano neza, nk'uko abenshi bakunda kubivuga nubwo babivuga mu ndimi ijimije, ariko ni imvugo yumvikana neza. Kuzirangiza neza ni inkingi ya mwamba ku busugi, ubusugire, uburame n'ubuhoro bwacyo, byo shingiro nk'uko tubizi byo kubaka iterambere rirambye. Kugira ngo izo nshingano zishyirwe mu bikorwa uko bikwiye kandi zigere ku ntego zashyiriweho, urwego rw'ubucamanza rushinzwe kuzishyira mu bikorwa rugomba kugira ubushobozi buhagije, haba mu rwego rw'abakozi, ibikoresho n'aho gukorera haboneye, ndetse n'amategeko anoze cyane cyane agenda imikorere n'imibereho y'abakozi barwo, ndetse n'imiburanishirize y'imanza, kimwe n'agenga ububasha bw'inkiko. Iyo mvuze ko nyine buri muntu wese akurura yishyira, ariko urwego rw'ubunana rw'inzego ziri mu runana rw'ubutabera, ibibazo mvuze cyane cyane byerekeranye n'iby'abakozi tubisangiye n'urwego rw'ubushinjacyaha, tukaba tunabisangiye n'urwego rw'ubugenzacyaha, ku buryo twifuza neza yuko tuzakomeza gukorana n'inzego zibishinzwe kandi zibifitiye ububasha mu gushakira umuti ibibazo, kandi natwe tuzi neza ko bibaraje ishinga. Nyuma y'uko urwego rw'ubucamanza, ngarutse ku byo twakoze, rusesenguye ku buryo bwimbitse ibibazo navuze imbere, rwateguye inyandiko inama nkuru y'ubucamanza yashingiyeho yemeza politiki yo guteza imbere ubucamanza mu Rwanda, ikubiyemo ingamba zakwifashishwa mu guhangana n'izi mbogamizi navuze. Izo ngamba zikaba zubakiye ku bimaze gukorwa, ariko zinerekana ibyavugururwa. Bimwe muri byo akaba ari ukunoza imiterere y'urwego rw'ubucamanza, kongera umubare w'abacamanza n'abandi bakozi b'inkiko kugira ngo ujyane n'ubwiyongere bw'imanza, ibyerekeye imibereho, ibyerekeye ibigenerwa abacamanza n'abandi bakozi b'inkiko, cyane cyane ab'inkiko z'ibanze, inkiko zisumbuye n'inkiko z'ubucuruzi nk'uko nabivuze mbere,
imicungire y'abakozi, gushyiraho uburyo buhoraho bwo kongera ubushobozi abacamanza n'abakozi b'inkiko, aha byanyura no gushyiraho nk'ikigo cyihariye cyo guhugura abacamanza mu byerekeranye n'umwuga w'ubucamanza, atari ukuhugura muri rusange nk'uko bikorwa wenda n'ikindi kigo twifashisha muri iki gihe, no kubonera inkiko inyubako kubonera inkiko inyubako zishobora gukoreramo ku nkiko zidafite aho zikorera cyangwa zikodesha nk'uko nabivuze mbere. Turizera ko inzego zibifitiye ububasha, zimwe muri zo nk'uko nabivuze zikaba zihagarariwe muri uyu muhango, zizadufasha kugira ngo iyi politike izashyirwe mu bikorwa hagamije kubaka urwego rw'ubucamanza ruberanye n'icyerekezo u Rwanda rwihaye. Muri uyu mwaka w'ubucamanza wa 2023-2024, urwego rw'ubucamanza ruzakomeza gukorana n'izindi nzego mu gushakira umuti ibibazo bitandukanye nagarutseho muri iri jambo, mu rwego rwo kurushaho gutanga ubutabera bwihuse kandi bunoze. Mu bufatanye n'izindi nzego ziri mu runana rw'ubutabera, urwego rw'ubucamanza buzakomeza gukangurira ababuranyi n'abaturarwanda muri rusange gukemura impaka n'amakimbirane hakoreshejwe ubuhuza, no mu rwego rwo gushyira mu bikorwa politike ya leta yashyizeho muri uru rwego. Kugira ngo ubuhuza bushobore gukorwa kinyamwuga, urwego rw'ubucamanza ruzafatanya n'abafatanyabikorwa mu gushyiraho mu Rwanda ikigo cy'ubuhuza Mediation Center, kizajya gitanga amahugurwa atandukanye ku bifuza kuba abahuza no gukomeza guhugura abahuza, kwemerera abashaka kuba abahuza no kugenzura imikorere yabo kugira ngo bashobore kubahiriza amahame y'ingenzi agenga itangwa ry'ubutabera buboneye, ariyo ubudakemwa, gufata ibyemezo mu bwigenge, kutabogama no kudakora icyo ari cyo cyose cyatuma abaturage batera icyizere inzego z'ubutabera. Mu rwego kandi rwo gutuma impaka n'amakimbirane akemurwa hakoresheje ubuhuza,